yavugishije mama we kuki mutari mwarabimbwiye ese Miki uba wumva umeze ute reka nkubwire ikintu nagutahuyeho uri tigress uri intare y'ingore uteye ubwoba nimba ushobora gufata initiative yo gufata mama wawe ukajya kumuteza leta bakamufunga hafi imyaka 20 bro Regis azajya navuga uburyo yaryamanaga na Miki nicyo kintu kibura kubera ko nabonye Regis nta kintu na kimwe atashyira hanze harabura gato ngavuga ukuntu yamuryaga ibyo yakoraga byose n'uburyo yabikoraga ndamuteye ubwoba ubundi ni wowe kihebe bavuze kuko hari ibintu bitumvikana buriya niyo mama wawe yaba ari umusapuraya ngo ngacuruza ari ibyo yacuruzaga kanyanga yaranguzaga kanyanga niba n'urumogi niyo mama wawe yaba ari umurozi sibyo ari umurozi uramuhishira urumva nibyo avuga ngo nta murozi wabuze umukarabya kuko barakubwira atakabura nikaboneke ni nyina w'umuntu ni nayo mpamvu kubera ukuntu wababaje mama wawe niyo mpamvu iyo ugiye kumusura ashyira abantu ku ruhande akabaha amakuru ati burere gurana umwana niwe mwana wantayemo watumye bankatiriye imyaka bro ubundi bwo iyo breaking news ya Regis ikigera hanze agade promote umugabo murarana arumva ari safe afite ihe garanti Regis yo kwa wamwita umugirigiri birumvikana kuko nta kuntu baragambane nyoko nta ndese wundi ubundi wowe ni wowe wirebaho ubundi uri urikunda ntubaho na mama wawe uzi yuko ari byo mbazije kubona wa mugani baciye ngo utazizi narashatse aziri narabyaye na mama wawe yazizi narabyaye ariko inama nakugira uzagenda imbere y'ura mugore ukubyara upfukame umusabe imbabazi upfukame n'imbere yo buri ruraramo usaba imbabazi Imana nimba warabikoze kuko ntubaho ibaze umwana yapfuka byara undi mwana bamufunka byara undi ariko nta kintu kibaho gishobora gusimburanye nawo umuntu ubwo se mwapfuye iki ubwo wumva ngiye ku giti cyende kwase ni kudeta washakaga kumutera ni igiti nyine yagukoreye gishobora kuvuga mu gitondo kavuga ati mere ngiye kugutanga mama wawe umubyeyi waragutwisa amezi 9 akagusukaho igisanza cye akihiringa akajya gukora n'ibyo bintu byose kugira ngo mukunde mubeho neza bro iyo ukoze icyo kintu buteye ubwoba ahubwo bajye bakureba bagutinye ngiye ntumiwe anyways muze kujya kuri Bell TV show uyu mukobwa amaze kumukora ikiganiro nanjye sinkina nkunda kubyijandikamo numva ndibutse uploading nka 3 kuko biragora ariko muze kujya mu kirebe wa mukobwa naguhaye ibyawe nanagutinye ariko mu bana uzabyara Imana izambabara uzabyaremo n'umwe uteye nkawe nawe azagutere kudeta Yes, reka tubahereze ikaze ndetse tunavuge ku makuru menshi agiye atandukanye amakuru ya Regis ndetse n'amakuru y'uwo bita Miki yamamaye muri filime nyinshi ariko Regis akunda kuvuga ko ari we wazamuye Miki cyane ko ngo ari we wamuzanye imihanda ubu rero harimo gushwana ndetse amakuru menshi agaruka nuko nyuma y'uko bashwanye umwe muri bo yasigaranye ibikomere bikomeye cyane ikaba ariyo mpamvu cyangwa se ariyo ntandaro y'amakimbirane yaba bombi bahora bahanganye haba kuri TikTok kuri Instagram ndetse no kuri za YouTube bagahora bahanganye ndetse umwe agashyira hanze amabanga y'undi ese ninde waba warasigaranye ibikomere binini cyane kurenza undi hagati ya Miki ndetse na Regis ku bantu mwese mumaze iminsi mubona inkuru ziri gucacana hirya no hino mubona rinde uri mu mafuti mubona rinde bigaragara ko afite igikomere cy'urukundo na n'ubu ngubu bikaba bimukimuriho Regis iyo bamwise umuegisi biramubabaza cyane ubona yuko ijambo kuba egisi nyine ari ikintu ewana gikomeye cyane kuri we nyine ari ikintu kitumvikana ariko Miki nawe iyo bavuze ko ari we wafungishije nyina biramubabaza cyane bityo rero akavamo guhangana gukomeye cyane bavuze ko mama wa Miki afunzwe imyaka isanga 10 hagati n'irindwi gutyo azira gucuruza ibiyobyabwenge birimo urumogi ndetse na kanyanga nkuko amakuru akomeza kugenda bivuga ku mbuga nkoranyambaga mu buryo butandukanye bikavuga yuko uyu mukobwa Miki ari we wahururuje nyina kugira ngo bamufate nyuma rero aza kujya mu rukundo hamwe na Regis uyu munsi Regis avuga ibikorwa byinshi yakoreye Miki ariko ku bwanjye noneho hari abantu bavugira Regis akaba bavugira Miki ngende ku ruhande rwa Miki ati impamvu ni iyihe Regis uyu munsi nibwo ari kwigisha Miki neza yakabaye yaragiriye nyina ariko Regis mu gihe ari kumwe na Miki ntago yigeze amubwira cyangwa se ngo amufashe mu kurwana no
gufunguza nyina nta n'inama yamugiriye. Ni kumwe ahubwo abahungu babona umukobwa agiye mu byago bo bakishimira kuza nyine mu buryo bwo kuryamana gusa, mu buryo bwo kwishimisha gusa bagaprofita, ariko nta kindi kintu cyo gufasha abo bantu kiba gihari. Regis rero nagira ngo abyumve neza, ahangaha nubwo aza kuri kamera akigira umwana mwiza, ariko nawe nabo umuntu yigeze agira, kubera ko nko mu gihe bari kumwe, mu gihe yari ari kumwe n'uwo Miki ntabwo yigeze amufasha kugira ngo amurememo umutima muzima wo gufasha na mama we ngo banarwane no kuba bamurekuza, ahubwo bigumiye mu miryoshyo yabo. Ibyo byose bitangira kujya hanze ari uko bashwanye. Regis rero ashobora kuba afite igikomere cy'urukundo yatewe n'uyu mukobwa kubera ko yamukundaga cyane, ahubwo yabona mwanze Regis agasigarana ibyo bikomere, bikaba ari nabyo bituma bahora bahanganye kubera ibyo bikomere. Ariko ngiye icyo nabasabaga ni ugushyira hamwe, buri wese akamenya ibye. Regis ukamenya ko byarangiye, kuko ibyo wavuga Miki ibyo ari byo byose ntacyo birahindura. uwo bafunze baramufunze, kandi na Miki arakomeza kubaho nk'ibisanzwe. Ubwo rero amagambo arasenya niyubaka. Icyiza rwose wayarekera uwo bita Miki. Ubundi bajya bavuga ngo amagambo n'ay'abagore, ahubwo sinzi ukuntu nisanga namwe abagabo cyangwa abasore, namwe ndi kubasanga muri iyo timu cyangwa se muri iyo mijagararo, ugasanga namwe ni mwebwe ahubwo mwayakuririje kubarenza. Regis ugasanga arimo arajya guhangana, ugasanga nawe yabigize big deal, akaza ari kugaya Miki, ariko nanone nawe akirengagiza ko ibyo ari gukora nabyo binaho bitaniye n'ibye. Ibyo bintu rero rwose nibyo bintu ndi kunenga cyane, nibyo bintu ibyabaye byarabaye. Kandi ikindi, Regis nimba ushaka guhangana n'uyu bita Miki, ntabwo ukwiriye guhanganira nawe ku mbuga nkoranyambaga. Mugire ubundi buryo mubivugamo, ndizera neza ko mufitanye amanimero. Nimba yaranakuborotse umushake mubiganireho, izo nama umugire uzimugire muri mwembi babiri, mureke kugumeza kwiyandagaza ku mbuga nkoranyambaga mwitararanga, umwe ashyira hanze undi. Uzi ko habura gatoya, nkabona ari cyo kintu kibura kabisa.